Ikaze ku muyoboro wa interineti Ejo Heza Show, aho dukomeza kubagezaho ibiganiro ndetse n'amakuru asesenguye avuga ibijyanye na politiki ndetse n'imyidagaduro. Kuri uyu munsi bafitiye amakuru atugeraho, amakuru mashya avuga ko kugeza ubu ingabo za M23 ziri kugenzura intara y'amajyaruguru izwi nka Province du Nord Kivu ndetse n'umujyi w'intara y'amajyepfo uzwi nka Province du Sud Kivu. Ibyo ntabwo twabivugaho tutabanje kugaruka inyuma ho gato, tukongera tukibutsa intambara zashyamiranyije ingabo za M23 ndetse na FARDC, ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse n'ingabo zindi zitandukanye zari zaje kubafasha, bavuga ko bashaka guhashya M23, harimo abasirikari baturuka mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'umutwe wa Wazalendo bishyize hamwe baje kurwanya ingabo za M23. Si ibyo gusa kandi twagiye twumva ko ingabo zagiye zituruka muri SADC, aho ingabo za Afurika y'Epfo nazo zije kurwanya ndetse no gufasha ingabo za FARDC, ariko nyuma zikaza gukuramo akarenge kazo zigasubira mu rugo iwabo. Sabo gusa ndetse twagiye tubona n'abasirikari baturuka muri gihugu cya Tanzania nabo bavuga ko baje gufasha ingabo za FARDC kurwanya ndetse no guhashya ingabo za M23 cyangwa se umutwe wa M23 nk'uko bigenda bivugwa. Ibyo M23 yakomeje kugaragaza ko yiteguye kandi izi icyo irwanira, ntabwo yigeze icika intege, ahubwo yakomeje guhangana ndetse no guhatana kugeza ubwo iberetse igihandure maze ikafata umujyi wa Goma, umujyi ufatwa nk'umujyi ukomeye muri Province du Nord Kivu, ndetse akaba ari n'umurwa mukuru nyine w'iyo province. Si aho gusa kuko mbere yo kuhafata babanje gufata ibice bitandukanye bikikije uyu mujyi, nyuma baza kuhafata ndetse bahirukana ingabo za FARDC n'ingabo z'u Burundi ndetse n'abandi bose barimo abacancuro bari baje gufasha ingabo za FARDC, nk'uko nyine Perezida Tshisekedi yari yabiyambaje kugira ngo bamufashe kurwanya umutwe cyangwa ingabo za M23. Ibyo ntibyarangiriye aho ngaho, ahubwo nk'uko nyine abo bacancuro bagiye bishyira mu maboko y'ingabo za M23 ndetse bakaza kugaragara basubizwa iwabo banyura ku mupaka wa Gisenyi binjira mu gihugu cy'u Rwanda, aho igihugu cy'u Rwanda cyemeye kubahereza inzira banyuramo kugira ngo babashe gusubira iwabo, nyuma y'uko intambara yari imaze kumera nk'ihosha mu mujyi wa Goma, ariko ikibuga cy'indege cyaho kikaba cyari cyafunzwe ndetse kugeza ubu ngubu kikaba kitarafungurwa nk'uko bitangazwa n'uhagarariye iyo province. Kugeza ubu ngubu M23 ntabwo yigeze irekeraho, kuko nyuma y'uko umujyi wa Goma ufashwe, Colonel Nanga uhagarariye Alliance Fleuve Congo yaje kugirana ikiganiro n'abaturage ndetse ababaza niba koko bakwiye guhagararira aho ngaho, ariko abaturage bo ntibahwemye kumubwira ko bagomba gukomeza kuko babizeye ubushobozi, bagafata n'ibindi bice bitandukanye, byaba ngombwa ndetse na Kinshasa bakayigeramo. M23 nk'uko yari yahabije ndetse yirukangije ingabo nkeya zari zasigaye zakoze resistance, zigahungira mu kizwi nka Province du Sud Kivu, ahazwi kugeza ubu ngubu mu mujyi wa Bukavu. M23 yakomeje kubakurikirana bigera n'aho bahafata hatabaye imirwano ikabije, kuko n'ingabo z'abarundi zaje guhunga zibona koko zidafite ubushobozi bwo kurwana na M23. Ingabo za FARDC zarameneshejwe zirahunga, kugeza ubu ngubu nk'uko tubibona zaje guhungira mu kizwi nk'igice cy'amajyepfo ya Province du Sud Kivu, ahazwi nko ku mujyi mu gice cya Kamanyola ukomeza ujya Uvira, ahari kugeza ubu ngubu umupaka uhuza Kongo n'u Burundi. M23
yakomeje gukurikirana iyo mitwe ndetse n'ingabo za FARDC kugeza ubwo babamenesheje umujyi wa Bukavu bakawufata bitabanje kubagora ndetse no kubateza ikibazo, nk'uko tubibona mu mashusho aho umujyi wa Bukavu abaturage baho bishimiye ingabo za M23, bikagaragazwa mu mafoto ndetse n'amashusho twagiye tuhafata, aho bigaragara abaturage babyinira ingabo za M23 ndetse babishimira cyane, bababwira uti murakaza neza, ni mwebwe dukeneye, kuko mu gihe twaba turi kumwe twizeye amahoro, twizeye ko muzatuma dusubira mu byacu, twizeye ko imirimo yacu izagenda neza kuko tubikurikirana mu mashusho. Nyawera hapa M23 anaingia. Kapepea shia bongo yuko na filmu. Nyawera. Ndio hapa Nyawera. Hata mbafungie njia. Ni Nyawera. M23 anaingia mulongo mzima. Maua. Bangoyo. Maua. Karibu. Muingie. Baliberateur, Karibu. Muingie. Karibu wakubwa, karibu. Muingie. Karibu. Mugini kwa wazi, karibu. Mina filmeti ni manumishe roho. Karibu. Maua. Niko na filmeti manume roho. Karibu baba. Karibu. Les libérateurs. Mwingie mtosha watoto. Karibu kwenu basujaa. Hapa ni Nyawera. Karibu sali, karibu. Karibu mon frère, karibu. Allez bon. Vraiment. Yaho kandi ntabwo twabura kubereka amashusho yagaragaje ingabo za FARDC ndetse n'ingabo z'abarundi ziri gusubira iwabo mu modoka zihuta cyane, kuko tubikurikira muri aya mashusho. Warundi wanakwepa, wanarudia kwao. Warundi umupaka uhuza u Rwanda na Kongo mu gice cy'amajyepfo ahazwi nka Kamanyura harimo hagenzurwa n'insoresore zo mu mutwe wa Wazalendo. Gusa ibyo ngibyo nabyo tukabona ko nta burambe bifite, kuko M23 ishobora kudatuza itaragera mu mujyi wa Uvira, aho bagomba kuhafata byaba ngombwa n'umupaka uhuza icyo gice n'u Burundi bakaba bawufunga. Ibi bitwereka ko ari byo bishobora kuba bishyira Perezida Ndayishimiye w'u Burundi ku gitutu cy'uko yumva ko mu gihe M23 yaba yageze muri icyo gice cy'amajyepfo
yaba ari muri risike yo kuba nawe yaterwa, dore ko icyo gice cy'amajyepfo ari cyo gice giherereyemo umutwe w'abarwanyi barwanya leta y'u Burundi, akumva ko bashobora kwiyunga kuri M23, bityo nawe bakaba bashobora kumutera, dore ko atahwemye nawe kugaragaza ibitero bitandukanye bigabwa ku ngabo za M23, nk'uko twagiye tubigarukaho ko ari we wafashe iya mbere mu kohereza ingabo ziza gufasha igisirikare cya Congo FARDC. Ubwo bwoba akaba ashobora kuba bufite, nk'uko nyine yakomeje anabivuga ko ari u Rwanda rwaba rumuteye, ahubwo atari M23, dore ko atari ingabo Kongomani ahubwo ari Abanyarwanda. Buri wese ashobora kwibaza ati ibi bizarangira ryari, bizarangira gute? Ariko reka tubihange amaso. Icyo twifuza ni uko abaturage bagira ejo habo heza, ndetse ejo hagakomeza kubaryohera. Twebwe turi hano ngo dukomeze tubakurikiranire amakuru agezweho, kandi twifuza ko buri wese ukurikira ibiganiro byacu cyangwa inkuru tubagezaho yakora subscribe, share na comment, kugira ngo nyine akomeze adufashe kugeza kure ubutumwa bwacu. Twe turi Ejo Heza Show, turabashimiye. Ciao ciao, hasta la vista.